Humura na Muhoza bakomereje urugendo mu Rwanda. Mu buhamya bw'abahanzi bamaze iminsi bumva ibyiza bitatse u Rwanda ni byinshi cyane ku buryo uwabivuga bwakwira bugacya. Bagakomeza bati: "U Rwanda rwatatswe na Rurema, tuvuka twararusanze, dusanga ruteye neza, dusanga ari igitego. Ni umugongo mugari uduhetse, umurage wa ba sogokuruza, isoko y'ubwiza bwa Afurika." Muri bimwe bigize ubwo bwiza harimo ibiyaga, imigezi, amashyamba, imirambi, imisozi, ibirunga nka Muhabura, Gahinga, Sabyinyo, Bisoke na Karisimbi. Umubyeyi asobanurira Humura na Muhoza ati: "Nk'uko abahanzi babiririmba koko, ubwiza bw'u Rwanda buhuruza amahanga, bakibaza niba ba mukerarugendo batazikubira ubwo buranga Kanyarwanda atabona." Ati: "Bavuga ko ngo uwambaye ikirezi atamenya ko cyera." Nuko abatekereza inkuru y'umubyeyi w'Umunyamerikakazi waje mu Rwanda mu mwaka w'1967 ashishikajwe n'ingagi. Iyo nkuru yarabashimishije pe! Uwo Munyamerikakazi yitwaga Diane Fossey, akaba yarazwi mu Rwanda ku kazina mpimbano ka Nyiramacibiri kubera ubugufiya bwe. Iwabo yitaga ku bana bamugaye. Mu 1963 yaje gukora ubukerarugendo muri Zayire, ubu isigaye yitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri iryo tembera nibwo yahuye n'ingagi bwa mbere, biramunezeza cyane, maze yiyemeza kuzagaruka. Icyifuzo cye yaje kukigeraho. Ubwo nyine yaje guhabwa umushinga na fondasiyo yo muri Amerika imusaba kuza mu Rwanda kwiga imibereho y'ingagi zituye muri pariki y'Ibirunga. Ni muri ubwo buryo yaje mu Rwanda tariki 24 Nzeri mu mwaka w'1967, agana mu majyaruguru y'u Rwanda ahari pariki y'Ibirunga. Iyo pariki y'Ibirunga ingagi zituriyemo yegereye Repubulika ya Kongo na Uganda, dore ko kera yahoze ari igice cya pariki Albert yashyizweho n'abakoloni b'Ababiligi mu mwaka w'1925 muri Kongo na Rwanda Urundi. Yari pariki ya mbere muri Afurika. Aho mu majyaruguru y'u Rwanda rero niho Nyiramacibiri wari ufite imyaka 30 y'amavuko mu 1967 yaje gutura, ashinga ihema mu ishyamba hagati y'imisozi. Ntibyatinze aza guhura n'ingagi. Mu gihe yari arimo aterera umusozi, yaje kumva bitunguranye urusaku, akebutse abona umuryango w'ingagi 5 zamwirukaga inyuma. Nyiramacibiri yahise aryama hasi yicisha bugufi bishobotse. Yahamaze iminota 30 irenga adahindukira, za ngagi zimuhagaze iruhande. Yaje kugira igitekerezo cyo kurambura akaboko, afata ibibabi by'igiti atangira kubirya, azereka ko ateye nkazo. Byarakunze. Nyiramacibiri. aba akuyemo amasomo ya mbere. Ingagi muri kamere yazo ntabwo burya zigira amahane, ziyagira kubera ubwoba. Niyo mpamvu imbere y'ingagi ifite ubwoba umuntu agomba kwicisha bugufi, akirinda guhagarara, kuko biba bisobanuye ko ushaka uburwanyi, ndetse akanirinda kwiruka. Ubwo rero Nyiramacibiri yaje kubana neza cyane n'ingagi kugeza aho ashobora kuvugana nazo. Kuva ubwo abashakashatsi benshi baturutse muri Amerika bagana iyo pariki, maze ubukerarugendo buriyongera. Imirimo y'abantu mu bihe byabo yuzuyemo amatindo yubaka n'anasenya, kandi ahenshi asenya ahari utayubaka. Mu mirimo yacu, mu byo tuvuga harimo amatindo, mu ntoki zacu n'icyo tuzikoresha harimo, kandi ga burya gusenya si ukwitwaza itindo gusa, kimbagira wamenye ku isi ari icumbi. Niba ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, icengezemo na bagenzi bawe bose, abakuru n'abatoya twisungane, dusangire byose kuri iyi si, dutoze abato ubwitonzi, be kwitaza abakene ngo barandate abakire. Yo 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 yo, kimbagira wowe wamenye ku isi ari icumbi. Isi yacu iyaba yasenyaga n'amatindo gusa, ntacyo yari ibaye cyangwa se yajyaga kuzaba, iyaba imitima yacu itabagamo gutembana kandi tugatemba dushaka kwikirira. Ukorera kwikirira harusha itindo gusenya. Ni irihe tindo ryarusha ishyari ryacu gutyara? Ngiki gikoresho rutagimba mu bikoresho byamaze rubanda. Yo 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 yo, kimbagira wowe wamenye ku isi ari icumbi. Kimbagira wowe wamenye ku isi ari icumbi. Irihe tindo ryarusha iryo faranga kumara abantu? Igice kimara icyamariye benshi ku icumu, kigahitana nyakamwe kikamuheze piriya. By'intango y'akangaratende benshi bahorana. Ishoka kiyatambuka amabwire no kutivuguruza. Nguwo buhiri bwa Pfundo rya Ndimbura abantu, akaba rumaze iminsi rwa Shingiro ry'akarengane, umuturanyi w'akabarwa rwa Munyangiri. Umubyeyi wawe akaba rugondo rwamaze dore Kimbagira, Kimbagira wowe wamenye ku isi ari icumbi. Utarimba n'inyundo ntibizi kurimbura, ururimi rw'ubugome rubirusha byombi. Ariko iyo wamenye ko isi ari icumbi, Imana izabiguhembera.